cyaragimbye neza. Ye no kungora kuva amasi umunsi basi utari bumeka. Ntana we nitwe tuzakura ubundi umugi tugiye kuwufata. Uno munsi niko kazi ahubwo si bibi. Warikereye mane nazindutse no munsi umva se ejo bundi none warafitireye wa muntu byange nagezaho ngiye n'ikinyama none numva zigeza turakora turakora ariko kiza wowe amahirwe gukorana n'uwo mwanjye mu mabusha ngiye namwemera kuri ariko dukorana nawe umva inyama umufuka hari n'ukuntu ukora ugatebeza wamara gutebeza none ukabishyira ntabwo nakwiteranya na muntu ndamwemera byasanze abuze umuntu rwakazi uzana yankunze umva se iki cyuma se gikata uruhu rw'inka ebantu foko kirarushinza bya danje umva sinzi ariko sinzi ngaho cyaje kugenda kabisa kuko ndabona sinzi ako cyane cyayi da wahereye ryari se waje hano ku icyazo ryaje amaze umwanya ubucyacyane ntabwo susiga bengera na nk'urya inyama wakira urayobana nazanye n'ubwana aka kabaga ariko harimo amashashi tumvira ubwe koko keretse utwara ibiro byinshi nakaguha ubu ngubu akazi nkazobereyemo ndakora neza kabisa gusa mabuja uyu mukozi ngiye nanamushimye nkimubona ni gute umukozi yibwiriza kuzinduka akajya ku icyazo agacyaza icyuma kandi nkawe utamuguriye itupa se nta matupa mugira mabuja subizi ndatwika
ariko se mabuja ngiye wampaye akazi ko nange karakazi sanswe nkazi tutanjanira akazi mabuja natasubaye neza maze mu gicura rimwe mba mbona mwese ajya ngo mwakoze inama abakozi bose uwurwo rutwira buri munsi urazana kwibagira ubundi nibaza imbeho ufite no kuzuba bikancana ko mabuja akagasa neza ngiye iyo nashye ahita nkafuraga gata gaca ubundi nahita ngaruka mu kazi mwese ubundi reka mubaze ni imbeho uba ufite tuvuga yuko urwa ararije y'urugo rwawe cyangwa n'iki aho uriya mabuja umupira ubundi wambaye neza imbere y'abakiriya wowe narisaho urwo rupira rwacuye utajya umesa ni gute umbwira ngo wambaye imbere y'abakiriya wowe narisaho akazi rero gukora urakazi gusa njye mpaye akazi nahita mukuramo nawe ukuramo pe njye nahita mukuramo nye mabuja nanjye nawukuramo nawukuramo kaba kana mura kumbwira ibintu bijyanye no kuguha akazi ariko ntago naguha akazi tutabanje kugusuzuma ngo tumenye nimba akazi wagashobora cyangwa se wenda hari uburambe ugafitemo rero ubwo ndaguha uno musore wanjye agenda abanza kugenzure arebe yuko akazi ugashoboye hanyuma nawe ubwo akazi nguhaye uragenda umurebe neza rebe nimba akazi agashoboye nimba yagahabwa ubwo nubona agashoboye murahita mubaga vuba inyama ndashaka yuko bwira zagize safari abantu bose bari kumpamagara ati inyama ubu telefone nayishyize mu kabege so rero nimugire vuba mubangukishe nkabuja mugiye kutugira abakozi babiri se ni mu gihe uyu nguyu wabishoboye nimba babishoboye ubwo ndabagira babiri ehe tugiye nizadukora mwabuja murambye ibiro bingahe ibiro bingahe byinshi nene se ndakora ubuvuzi uje gukora uje wenda kwigisha ndagutoza ntabwo uri buje gutwara inyama erega ku munsi wa mbere ntabwo twaguhenze kwigisha araba ari no kukwigisha nawe uraba uri gutora ubumenyi ese hari icyokezo icyokezo twebwe tubabanga inyama tukasigiye muri ubu bukazi tugenda ubu telefone gusa maze mfite ibyiri na mabuja ngo uri i Burayi nawe bazaye ubwetsi bwiza kiriya cyuma kiri no kumi ikibuni kiracyaye witonde gusa amasaha nakimaze wowe rero baza kubona ko ufite nta bikoresho ufite kandi uba usanzwe uzi ufite umupanga ufite n'umupanga nanjye tutakujomba ngiye ni uko usanzwe ngiye ntasigaye ibyo kubagura biza ngiye kubagura ngiye ngo byihore ngiye nyuzaho ihene yo ndayifata ngafata amaguru ntabwo iba vuba ntagira ngo nkwereke ngo ngure nange kukwereka kadongwe n'ahantu mubwire gerageza rwose muzajya mutakadongwe pasi kabisa ni gute se unagiye ko izina nkwita kandi ndi mabuja ngo mbona uri mabuja ariko ngerageze ngwite pasi ugize ngo uzakobwa abe hariya none se ibyo by'abakobwa twibigendera numva mu kazi abakozi bagenzi bawe ariko bakwita rero ntabwo wandenganye amabuja nyine ntabwo nitwa pasi umumagari iki rero reka nkubwire bakaka ko tuzi inama wa muhungu nabona ashobora kuba uduce tutari twiza hanyuma rero ubwo njye nawe tugiye gukora diri sibyo uragenda umugenzure uriya muhungu nabonye atari shyashya n'inyama yazishyira mu mufuka rega yabikora ariko ubwo urabazi bariya kugira ngo uranze ndi inyangamugayo se rero kumubwira wowe uragenda umwihishemo uri kumva njye nawe ubwo ni diri uzazuza muneke uze umbwire ukuntu bimeze kuko uriya nabonye ni incakura yazatuma arahinyura nazana n'ibintu by'ibipira kuri aha hari n'ukuntu bazifata bagashyiramo hano hose no muri bogisi bashyiramo ntabwo yancika rero wowe reka nkubwire uragenda uzaza umucunga namara kubaga buriya no mu mufuka yashyiramo na hehe hose si byo genda rero umwigire y'inshuti harya ngo witwa njye nitwa pasi mabuja pasi pasi ubwo nyine gahunda ni gahunda si byo iyo mabuja nzajya mugucungira neza nareba ingaho genda mubage vuba ariko inyama ndazikeneye dore bari kumpamagara ariko se ndebe nk'ubu iminota umaze hariya hirya buriya mabuye ibintu byose nabonye yakubwiye byose avugisha ukuri
Oya nyine gusa ngiye kubihindura, ngiye kubihindura kuko ngiye iyo ngeze kuri tele ndabanza nkakuraho utakurete. Tugenda aho gutuma tujya kuna kuri. Eh nkabanza nkabanza nkayinyinyira nyine. Eh ariko reka nkubwire menye ko ndi boss wawe, sibyo? Ndi boss w'inyubaha, iki nyubaha. Ayi sangiye kuzana n'abakutano rero ndi buri boss wawe yaza akazi karagaho. Ngirange ninanga raporo ni. Yagenye tangase. Ngenda rika n'uza kuzana. Ndi boss wawe.